twongeye kubaha indamukanyo inshuti zacu mwese ziturutse mu mutima tubasuhuza tubifuriza igitondo cyiza kandi twizera ko muri mwese mumeze neza nk'uko ari byo twese tuba twifurizanya hanyuma rero iyi tariki ya 11 z'ukwa kane reka twongere tugaruke nk'uko bisanzwe nk'uko abari amakuru yakagaruka rero twongere tuvuge ngo uyu munsi wa none bimwe muri byinshi biri kuvugwa ku mushinga wacu wa Pi Network icya mbere nuko ku isi hose ibigaragara nuko KYC ari yo mvugo ari yo ntera ari yo nyikirizo ariko kandi KYC nayo ikaba ari kimwe mu kintu kizagira agaciro kubera ko KYC niyo iduha ubushobozi n'iduha uburenganzira bw'uko bya bindi ufite uyu munsi wita ko ari Pi Network wa mayininze uzaba uzifiteho uburenganzira mbese ni nk'aho ari nacyo kizamini cyanyu murebye kugira ngo uyu mutungo uzaba ufite witwa uwawe ni nayo mpamvu bavuga ngo ni mayininet migration ni uko Pi Network uzaba ufite zawe zizaba zavuye muri ibi ngibi byose ni nko kuva mu ruganda ni nko kwa ngo produit yaririmo iri muri machine iri gukorerwa mu ruganda ivuyemo bayifunze mu makarito barayiguhereje ni nko kuba ngo Pi rero iri mu ruganda hariya tuba ducukurira hanyuma nukora KYC ubwo ni kwa ngo ya Pi baraba bayigufungiye mu gikarito neza bayikuzanire ku meza yawe hahandi witwa ko noneho wemerewe kuzaba uyikoresha cyangwa se wemerewe kuyita amafaranga kuko icyo gihe zaba yabaye amafaranga ndetse bishoboke ko izajya aho uzajya ubuzifite hose izajya ziba zerekana na equivalence y'amadolari kuzufite bakakubwira ngo niba ufite PI 100 ziri kubara aya madolari runaka bitewe nyine nuko system izaba yubatse kandi byo nibyo tubona bariho bubaka cyane ibyo rero ni kimwe mu bintu bituma umuntu wese ufite PI icyo gihe wamaze kuyirenza KYC mu byukuri azaba yakoze ikose yazaba yakoze ikizamini gikomeye kandi kugitsinda aho ngaho uzaba ugeze ahantu hamwe ho kuvuga uti wawe kuko ni rwo rugamba twese dufite hanyuma rero tukivuga kuri ibyo bya KYC reka twongere twigarukire ku makuru y'isoko murabizi ko amasoko cyane tugenda tuyavugaho kuko ntekereza ko muri uyu mushinga ntago bazasimbuka ama step bagiye biha ubundi mbere na mbere ntago Pi Network izaza mu isoko risanzwe nk'iryo tumenyereye mu yandi ma cryptocurrency aho usanga wenda aza gatinda mu ma exchange ahandi bakora icyo bita dumping dumping ni ukuvuga ngo ahantu abantu barwanira bagurisha ugasanga nyine n'igiciro kihari gikubiswe hasi gitaye agaciro uje kugurisha nyuma agasanga ibintu niho uvuga ngo reka nkoreshe iyi terime muyihanganire uvuga ngo waruje kurya isosi iri ikoze neza yo ku mwanya wa mbere wahagira ugasanga wowe bongeye mwamazi ntago ariko Pi Network tuzayibona tuzayisanga ifite umwimerere kandi udahungabanywa n'ibintu byose bitewe n'uko bayubakiye uburyo butuma uyifite wese azayikoresha muri serivisi ndetse no guhaha kandi ibyo ngibyo nta muntu uba ufite uburenganzira bwo bwamushoboza kuyigusha kuko ntiwagusha ikintu uriho ugurisha uriho unatangaho serivisi urumva iyo ni intego ikomeye kandi ni n'ingamba ikomeye tubona bubatse mbere kandi banateguye hanyuma rero muri ibyo byerekeranye n'amasoko mubona ko isoko rya mbere ryahawe imbaraga ni isoko ryitwa PICHAINMALL ndetse rikaba ari n'isoko rikurikiranywe n'isi ku bantu bose bari muri iyi proje PICHAINMALL ni nkacyo cyitegererezo gihari kiyoboye andi masoko azaba akoreshwa muri Pi Network kuko kugera uyu munsi imaze kugera ibihugu byinshi igiramo abo bita ba operators cyangwa se aho imaze kugira amashami menshi igaba ndetse naha mu Rwanda iwacu twabonye ko hari ishami ryayo PICHAINMALL Rwanda ni ukuvuga ngo ibyo nabyo biba bivuga ko iyo PICHAINMALL International yiyubatse
ku buryo ifite nyina amashami ku isi cyangwa mu bihugu byinshi. Bivuze ngo pai kimara kugera muri KYC, kimara kugera ahandi twakwita ngo ni ku isahani, uzaba wemerewe kuyitanga no kuyikoresha yitwa amafaranga. Urumva ko muri PICHAINMALL hazaba ariho hantu ha mbere kiteguye kuyakira no kuyihesha agaciro. Nawe rero ikigaragara ubu ngubu nuko ba nyiri PICHAINMALL bakomeje gushyira imbaraga zidasanzwe mu kunoza iyi sisiteme. Ubushize barabikoze, bigeze hagati babona hari ibindi basaba gushyiramo. Nk'ubu ibi twabagaragarije hano kuri ino screenshot ni ukuvuga ngo ubu butumwa buheruka bwari ubwo ku itariki 3 z'ukwa kane ejo bundi, bagaragazaga ko bagiye kuba barangije mu gihe gitoya kuba test yarangiye ya product na n'ibiciro, ariko nyuma bongera basanga haracyara kandi kazi. Ariyo mpamvu mubona uyu munsi batubwiye ngo we are committed to bring better system and Rwanda maintenance. Ibyanze bikunze ntabwo ibyo bakoraga byarangiye, ahubwo bongeye donc ni nko kongera kubyubaka kuko haracyari imbaraga nyinshi bari gusabwa. Ikindi baracyariho bongera indi test, nuko ngo bakoze test za mbere ubu baracyakora n'izindi. Niyo mpamvu ari n'abantu uyu munsi bashaka kwinjira muri PICHAINMALL bakabona ntibiri gukunda, cyangwa n'abasanzwemo bakabona nyine hari ikibazo, harimo ibibazo bitari kugenda bikunda. Ibyo rero bivuze ngo ni ikigaragaza imbaraga z'iri soko, impamvu bari kuryitondera. Mwibuke ko ni isoko rishobora kuza rifite imbaraga zishobora kuruta n'andi masoko tumenyereye asanzwe, nk'uko tuza amasoko nka Alibaba, Amazon, yose ni amasoko amenyereweho cyane kuba yakira abaguzi benshi, kuba akoresha ibicuruzwa bihambaye byinshi. Amazon yo ni isoko ry'Abanyamerika birazwi, birasanzwe, ry'umugabo bita Jeff Bezos, rikaba ari isoko ryabayeho 1996. Hanyuma isoko naryo rya Alibaba ryo ni rya Jack Ma, we ni ry'Umushinwa, naryo ryabayeho 1997, ariko rimenyekana neza nyirizina mu 2010. Muri 2002, sorry. Bivuze ngo rero uyu munsi wa none iyo tugereranyije isoko rya PICHAINMALL riramutse ryubatswe neza uko bigaragara, ndetse n'abaryiteze bakaribona mu bushobozi baritegerejemo kandi barikoreshamo icyo bafite nk'umutungo, icya mbere kigaragara nuko ku mushinga wa PI byawuhesha agaciro gakomeye, byawuhesha icyubahiro, kandi byatuma mu by'ukuri ubukungu bw'isi cyangwa se uburyo ekonomi y'isi izamuka, bitewe n'uko hari abantu benshi bashobora kuzakoresha iri soko biboroheye kuruta uko uyu munsi abantu bakoresha ari amasoko ya Alibaba na Amazon, kuko bose ntibafite bwa bushobozi bwo guhahirayo mu madolari cyangwa se n'andi mafaranga ahakoreshwa. Ariko aya masoko agaragajemo gutanga serivisi, akagaragazamo kwakira ifaranga ritunzwe n'abantu benshi. Mwibuke ko uko pai igira abantu benshi niko izakenerwa n'inganda nyinshi, niko iri bukenerwe n'ibigo byinshi, niko abantu barifuza kwamamaza ibintu byayo bakoranye na pai network, kuko bayitegamo popularite nini ba abantu benshi ifite, ukuvuga ngo ibigo binini, inganda nini zose zizakenera gukorana na pai. Ibyo byose rero bizaba biri mu nyungu na business, no kuzamura business y'abantu batandukanye kubera bisunze uyu mushinga urimo abantu benshi. So twaba rero reka dusoreza ku makuru ahari, ariko igihari cyo nuko updates zigenda ziza ari nyinshi mu bihugu bitandukanye, ibihugu bya Nigeria, izi za Indonesia, za Vietnam, China, hari ibihugu byinshi biri kugaragaza imbaraga n'ubushake bunini cyane bwo gukorana na Pi Network. Ariko twibutsa ko agaciro kacu muri Pi Network ari ugukomeza kubahiriza ibyo dusabwa na sisiteme yabo, kugira ngo tutasigara inyuma. Ikindi dukomeza kongera ya mahirwe tuba dufite yo kongera Pi Network.
tubabwira ngo muri hose mukomeze mugubwe neza amasoko yo yari amakuru yo nagahoraho nakagaruka gusa PICHAINMALL tuyitege muri byinshi bigiye guhindura ubuzima bwa beshi ndetse bukaba ni naryo kubigaragara bikaba ni naryo shingiro ry'agaciro gakomeye gahambaye ka pinote cyaho cyaho amakuru nakagaruka mwari kumwe na OTC group hamwe na Olivier.